Placide kugeza ubu ngubu hari update news maze kubona ivuga ko izi ngabo za Israel zatangiye ibitero byo ku butaka mu majyepfo ya Libani. Ibitero byo ku butaka byatangiye ngubu ngubu ingabo z'umuryango w'abibumbye zishinzwe kubungabunga amahoro kuri ubu ngubu ngo ntago zigishoboye kuba zakora amarondo kubera ubukana bw'ibitero bya Israel. Urupfu narwo rwose rwahishije amanota akomeye cyane uyu mutegetsi wo muri Israel witwa Netanyahu. Mungira abona amanota ejo bundi amaze kwica Hassan Nasrallah, nawe yamugabye operasiyo zihariye bamusanga i Beirut hagati mu mazu maremare bapima neza ahantu inzu yari iri ya Nasrallah n'abandi bari bari kumwe barayibomora baramwica bakoresheje misile karabutaka, misile zifite ubushobozi bwo kwinjira hasi metero 500 nubwo baba barimo kwica zimeze iti winjira hasi misile mujabe ziramutobora mutobora we yari yitsinze inzu yose bayishyira hasi nabo bari kumwe. Bivugwa ko iyi operasiyo yongeye guhesha amanota menshi cyane Netanyahu. Ikindi cya kabiri ugomba kumenya nuko umujinya w'abarabu watumye abitwa abakisilamu muri Yemen ako kanya kimwe kwica Nasrallah. Ikaze ko gukurikira ibiganiro bya PN Info Africa ni umuyoboro wa YouTube kugezaho amakuru meza cyane agezweho abari kugenda avugwa hirya no hino ku isi, haba mu Rwanda, haba muri Afurika no hanze ya Afurika. Ndi Jean de Dieu Tumukunde ariko ku murongo wa telefone mfite Placide Nyirinshuti, mugenzi wanjye musanzwe mumenyereye hano kuri PN Info Africa, kugira ngo tukubwire ibyo amatwi yaba atigeze yumva. Reka mbanze nkubwire ko dufite update news kubigendanye n'intambara iri kuba mu burasirazuba bwo hagati zigendanye n'ibitero Israel ishaka gukora muri Libani. Kwanza yamaze no kubikora kubera ko ubu ngubu ingabo za Israel zamaze gutanga amabwiriza yo kwimuka mu turere twinshi two mu nkengero z'amajyepfo ya Beirut mbere yuko igaba ibitero. Ahangaha rero ni ikintu gikomeye cyane. Ikindi kandi nakubwira ko ingabo za Israel zamaze gushyiraho kandi uduce twa gisirikare dufunze ibizwi mu rurimi rw'icyongereza nka closed military zones, bakaba bafunze kugira ngo hatagira umusivile cyangwa se undi muntu uhagera atari uwo mu nzego za gisirikare. Bityo rero hano mu majyaruguru ya Israel kugira ngo haba ukwihorera kwa Hezbollah, haba ukwihorera ku ruhande rw'umwanzi kutaza kugera ku musivile. Ikindi wamenye nuko Hezbollah yamaze gusubiza irasa rokete zigera ku 10 mu majyaruguru ya Israel, zimwe rero zikaba zagiye zifata ingabo za Israel nkuko izi ngabo za Israel zibyemera zibitangaza. Ikindi kandi umunyamabanga w'ububanyi n'amahanga w'Ubwongereza David Lammy yamaze gusaba abongereza bo muri Libani kuva muri kino gihugu, avuga ati ibintu biri kugenda biba nabi. Nibyo ngibyo nakubwira ko ni byinshi cyane, ni updates zikomeza kugaragaza ko hari ikintu kidasanzwe gihari Placide, kubera ko nkuko twagiye tubyumva mu minsi yashize twumvisha n'amakuru avuga ko hamaze kwimuka abantu benshi batigeze bimuka kuva mu myaka myinshi ishize mu gihugu cya Libani. Placide, ibintu urabona byoroshye? Abo byoroshye abe na gato, kubera ko urebye iki kibazo cy'intambara Israel iri gukora kuri Libani irasa abarwanyi ba Hezbollah. Ni ikintu gishobora kuba cyateza umutekano muke cyane cyane muri kariya karere, ndetse bigateza n'umujinya mwinshi kuri ari abantu b'abarabu ndavuga Hezbollah ndetse n'abandi bari ku ruhande rwayo. Iyo mvuze abo ku ruhande rwabo wumve ko ari Hamas, ari Houthis, iriya mitwe yose ifashwa na Iran. By'umwihariko nko muri Iran naho umwuka ntabwo ari mwiza nyine, umujinya ni mwinshi nyuma y'uko nyine byishe nyuma y'uko ibitero byo mu kirere bya Israel byishe uyu muyobozi wa Hezbollah witwa Hassan Nasrallah. Umujinya ni mwinshi rero kuri abagabo b'abarabu, kandi urabona ko n'ibitero bikomeje kubigaba kubigaba ari abantu bo muri Israel, ngira ngo nabo ba mahakuru yanditswe n'amakuru mpuzamahanga yaba ari BBC, yaba ari Sky News ndetse na France 24 hose bari kuvuga ko mu gitondo cy'uyu munsi kuri uyu wa mbere ntabwo ibitero byakomeje kuba bibi cyane, ariko n'ubundi nta Israel yacurutse yakomeje kurasa irasa za misile batagetinga aho icyo twakwita nko mu buvumo Hezbollah iri. Birakurikira rero nyine n'ibyo bamaze iminsi barasa ni ibisasu bya misile bifite ububasha buhambaye
kubera ko urebye ukuntu bishe uyu mugabo Hassan Nasrallah bamusanze mu nzu muri etage muri etage ndetse aho yari acumbitse ngira ngo byagaragaje ko Israel ifite icyo nakwita n'igisirikare kigeze ku rwego hejuru bitewe n'inzego z'ubutasi bwayo kuko ibyatumye babasha gucukumbura cyangwa se kuvumbura aho uyu Hassan Nasrallah yari acumbitse cyangwa se yari akambitse bivugwa ko ari inzego z'ubutasi zikomeye cyane za Israel zabashe kwinjirira itumanaho ry'aba barwanyi b'aba Hezbollah ngira ngo by'umwihariko nk'uko wabivugaga Israel ikomeje kotsa igitutu Hezbollah bari kubasanga i Beirut mu murwa mukuru wa Libani ni naho biciye Hassan Nasrallah ariko kuri ubu noneho ibitero bisa nkaho byahinduye isura mu majyepfo ya Libani kubera ko abarugo ba Hezbollah nabo bari gukubita agatoki ku kandi bari kugaba ibitero kuko umuyobozi wungirije wa Hezbollah nawe ku munsi w'ejo nibwo yatanze deklarasiyo nibwo yatanze itangazo aburira Israel ko ubu nabo bagiye gukora ibitero biri offensive ni ukuvuga ngo bagiye kongera gusubira inyuma Israel ni offensive cyangwa ni defensive ni ukwirwanaho cyangwa nawe ni ukugaba donc kugaba kuko ntabyo kwirwanaho byararangiye urabo bagiye gukora offensive nyine bagaba ibitero byo ku butaka nibwo bitewe ku butaka ubwo nyine ko hari ubu ngubu bite n'ukuntu bari abagabo basanzwe bazwiho ko ari abiyahuzi urabona ibitero bakunze gukora byo kwiyahura nibyo bavuze ko bagiye kugaba byo ku butaka by'umwihariko bahereye mu majyaruguru ya Israel baturutse mu majyepfo ya Libani bivuze iki bivuze ko uyu muburo cyangwa se uku gutangaza kwa uyu mugabo wungirije wa uyobora Hezbollah byateye icyuba abanya Israel ariko n'ubundi bari basanzwe babyiteguye ndetse nabo bakaza ingamba zo kwirwanaho ngira ngo ni nabyo byanatumye nyine Israel iburira abaturage bo muri Libani bamwe na bamwe batuye cyane cyane abatuye mu majyepfo ya Beirut n'abandi batuye aho havugwa izo nkambi cyangwa se aho havugwa nyine izo kambi ya Hezbollah nimvuga inkambi wumve ko atari inkambi y'umuntu wumve ko ari inkambi ya gisirikare ahubwo Placide kugeza ubu ngubu hari update news imaze kubona ivuga ko izi ngabo za Israel zatangiye ibitero byo ku butaka mu mijyi yegereye neza rwose n'umudi ni hepfo ni mu majyepfo ya Libani mu majyaruguru ya Israel ibitero byo ku butaka byatangiye ngubu ngubu ingabo z'umuryango w'abibumbye zishinzwe kubungabunga amahoro kuri ubu ngubu ngo ntago zigishoboye kuba zakora amarondo kubera ubukana bw'ibitero bya Israel ikindi ubwo ngubwo wenda abantu batashobora gucikwa nuko nko mu kimwe rugishize kwa gatatu guverinoma y'Ubwongereza yamaze gushyiraho indege zo kwimura abaturage bayo kugira ngo bave i Beirut bajyayo nyine basubira mu bihugu byabo yamaze gushyiraho iyo ndege y'ubucuruzi ishobora kubakurayo mu buryo bwihuse twongeye kujya kuri icyo kintu cyo kuba Israel yamaze kugaba ibitero rero ku butaka byo ku butaka urabona ibintu biri buze kugenda neza nk'uko rubimaze kuvuga uti Hezbollah nayo yabitangira ibyo bitero urumva ko Israel yabitangiye mbere ya Hezbollah yego wenda icyo navuga aho ngaho nuko impande zombi zihanganye hariya buri wese ari gukubita agatoki ku kandi ariko kuba Israel yagabye ibitero byo ku butaka i Beirut bivuze iki bivuze ko n'abakomando wenda ntazo baribo ariko biragoye kugira ngo bagiye i Beirut bazavuye amahoro kuko n'ubundi ibyo baboneye muri Gaza ni nk'ibingibi kuko nabo bakoze ibitero byo ku butaka bajya muri Gaza ariko na n'ubu ngubu baracyarwana kandi byabananiye no kuzana hostages cyangwa se abaturage baboshywe n'abo barwanyi ba Hamas ubu rero ko bongeye kwiyangaja bakajya i Beirut bagaba ibitero byo ku butaka bakareka kurasa ibitero byo mu kirere ibyo byita airstrike bivuze ko wenda ari ukongera imbaraga ndetse no kugira ngo bagende baca intege Hezbollah ni nabyo koko kuko Hezbollah kwirasa mu kirere ntabwo byaba bihagije utagiye ngo winjire ugere aho ngaho mu buvumo bwabo babari ikindi ni uko bitewe n'ukuntu gisike cya Israel giteye kijya guha ibitero bitewe n'amakuru bafite y'ubutasi ubwo rero kuba wenda bongeye imbaraga bakagaba ibitero byo ku butaka ngira ngo ni ukongera imbaraga nyine wenda babonye ibitero byo mu kirere bihagije by'umwihariko i Beirut ni
umurwa mukuru wa Libani, ariko by'umwihariko uyu murwa mukuru ukaba ufite ibibazo bikomeye by'umutekano muke, kuko mu byumweru bishize abantu barenga igihumbi bamaze gupfa. Yego. By'umwihariko ku munsi w'ejo hapfuye abantu kugeza kuri wa mbere amaze gupfa abantu 90 ku munsi. Urumva rero hari umutekano muke, aho bikomeje kuvuga ko ku munsi w'ejo hari kwa mbere ngo hapfuye abantu 90, nabwo ni hafi ku bitero byo mu kirere, ibitero byo ku butaka byo sinzi niba byabigabye muri iki gitondo, ariko icyo navuga cyo ni uko hari umutekano muke. Babigabye nijoro, babigabye nijoro, babigabye nijoro by'ibitero. Babigabye mu dutero mu duce two mu majyepfo ya Libani twitwa Kiami na Wazani. Ni ukuvuga ngo ubundi byatangiye babasha kumva nyine strikes cyangwa se ibiturika BBC ibiripotingaho, ariko nyuma nibwo igisirikare cyaje kwemeza ko bagabye ibyo bitero byo ku butaka kuri utwo duce tubiri two mu majyepfo ya Libani twitwa Kiami na Wazani. Baraza kubibona kuri screen, ndashyiraho ino map yabo bahita babibona, biroroshye cyane. Yego. Hanyuma wenda icyo uvuga nicyo nuko kuri wa mbere nyine ntabwo ejo hashize ari kwa mbere, ntabwo byaba byoroshye. Israel yakomeje nyine kurasa ibisasu byo mu kirere irasa kuri Iban, ahari indiri za Hezbollah byaratumye nyine haba umutekano muke, urumva abantu bakomeje gupfa. Ndetse kandi n'imiryango mpuzamahanga rukomeje kubwongereza ko bwamaze gushyiraho indege yo kuvana abaturage babo muri commercial plane, bakura abaturage babo muri Libani hari umutekano muke. Ikindi kandi nyine Israel nayo yari yaburiye abaturage ko bagomba kuva mu bice bimwe na bimwe, yashyizeho ibice bitatu ko bagomba guhungirayo mu majyepfo ya Beirut kugira ngo babashe kubona urubuga rwo gukomeza kubombarida iki gihugu. Hanyuma ikindi abantu bakwiye kumenya ko imiryango mpuzamahanga iyobowe na Leta Zunze za Amerika binyuze muri Perezida Joe Biden, ndetse n'uwo twakwita nka Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubwongereza David Lammy, bakomeje kugenda basaba ko intambara yahagarara cyangwa se icyo twita gushekisha intwaro, ceasefire. Bakuvuga ngo nibyo bavuga, ariko ku rundi ruhande wareba ukumva ko ni imvugo za diplomasi ndetse na politiki, ku buryo ibiba bivugwa n'aba bantu bumva ari byiza, ariko ku rundi ruhande abashyikiye Israeli nkeka ko bajya inama akavuga ati mukomeze murase aba barabu. Ntekereza ko ijwi ry'umuntu ufite aho abogamiye ridashobora kugira icyo ritanga kurusha umuntu udafite aho abogamiye. Mu by'ukuri Amerika isa nk'aho ikorana bya hafi na Israeli, niyo mpamvu abantu bibaza ese ubundi iyi ntambara Hezbollah irayiva imbere ite? Abarabu hari ukuntu bagaragaje muri iyi minsi ikintu cyitwa kudakorana, kuko niba ntekereza ko niba mu gihe Israel yagabye ibitero muri Gaza muri Palestine, na wenda hagiye haza ikindi ibindi bintu by'ibitero hirya no hino biturutse wenda ku Bahutis cyangwa se n'abandi ku yindi mitwe, ariko hagaragaye imbaraga zo imbaraga nke mu bigendanye na collaboration kugira ngo byibura bahereze inkunga Hamas ibashe gutsinda Israel. Mu by'ukuri ibi bintu ntabwo biri buze kuba bibi, kuko urumva niba Israel iva kuri Hamas nubwo nditarahava burundu mu buryo bwemewe, imaze gusenya ibintu byinshi igita ijya ku rundi ruhande. Mu by'ukuri uku gukorana kw'abarabu bizagenda bite kugira ngo abarabu babashe kwiyunitinga kugira ngo bagire ikintu kinini kitajegajega, kandi ko ntekereza ko bashobora kuba bakwivana imbere y'ibitero bya Israel. Akenshi na kenshi Israel ishobora kuba yongozwa no kuba ibyikora bijya mbere igakomeza kugumana rya shema ryayo. Donc iki kintu kivugo kigendanye na United Arabs cyangwa se abarabu cyangwa ejambo ibyo uvuga ntabwo nemeranya nawe, kubera ko abarabu bashize hamwe intambara Israel kugwana ikugwana n'abarabu, aho twita Arab Rezalat nk'uko bivuga, bari kurwana na Hezbollah, ariko intambara na Hamas ntirarangiye. Muri Gaza Israel yahagize ubushwanye, muri Gaza Israel imaze kuhagira ubucocero, muri Gaza Israel imaze kuhagira icyo nakwita nk'umuyonga. Urebye nka Gaza ya mbere yo ku itariki zirindwi z'ukwezi kwa cumi umwaka ushize na Gaza yakurikiyeho, iyo uyu munsi tuvugana ni ibintu bibiri itandukanye.
baracyarwana ntibaravayo bakeneye abaturage b'abanyezi bari batwawe ubugwate n'uyu mutwe wa Hamas. Intambara iracyahari muri Gaza ntirarangira, Israel iracyarwana na Hamas. Ariko biragaragara aho bihengamiye, aho ikibuga gihengamiye haba hagaragara Placide. Uretse gato gusobanurire ukuvuga ngo iyi ntambara yo kurwana Hezbollah ishamikiye nayo ishamikiye kuri Hamas. Ukuvuga ngo Hamas na Hezbollah ni bamwe, Hamas na Houthis ni bamwe, Hamas na Iran ni bamwe, bahurishije hamwe bose Israel kubarwanya. Kugira ngo urabibonye ubwo wenda ibi turi kuvuga bikurikira urupfu umugabo uyobora Hezbollah witwa Hassan Nasrallah wapfuye. Niyo makuru yavugwaga mpera z'iki cyumweru dusoje, ndetse no muri iki cyumweru twatangiye. Niyo nkuru bije urupfu rwa Hassan Nasrallah bosi wa Hezbollah bije bikurikira urundi rupfu narwo rutavuzweho rumwe rw'umugabo wayoboraga Hamas yitwa biciye Tehran muri Iran. Nazo ni operasiyo zidasanzwe zakozwe na Israel. Yari Ismael Haniyeh niba ntibeshye. Ok, yari Ismael Haniyeh. Ni bizina ryera mu gihugu kandi ariko yari umuyobozi wa politiki mu mutwe wa Hamas. Iyi mitwe akenshi ifite ibice bibiri, ifite igice cya gisirikare n'igice cya politiki. Ubishiye rero Iran muri Iran ni nawe yari umuntu ukomeye mu butegetsi bwo hejuru bwa Hamas mu bya politiki. Ni operasiyo idasanzwe Israel yakoze. Nibona kubera ko bafite amakuru y'ubutasi baragiye bakoresha drone bagendera mu mica bamusanze muri hoteli i Tehran. Yego, uwo ni Ismael Haniyeh yapfuye ku itariki 31 ukwezi kwa 7/2024. Yego, urupfu narwo rwose rwahishije amanota akomeye cyane uyu mutegetsi wo muri Israel witwa Netanyahu. Ariko rurakaza urundi ruhande. Yongera abona amanota ejo bundi amaze kwica Hassan Nasrallah. Nawe yavuga by'operasiyo zihariye bamusanga i Beirut hagati mu mazu maremare bapima neza ahantu inzu yari iri ya Nasrallah n'abandi bari bari kumwe barayibomora baramwica bakoresheje misile karabutaka, misile zifite ubushobozi bwo kwinjira hasi metero 500 n'ubwo baba barimo beto zimeze iki ubinjira hasi misile mujabe ziramutobora mutobora aho yari yitsinze inzu yose bayishyira hasi n'abo bari kumwe. Bivugwa ko iyi operasiyo yongeye guhesha amanota menshi cyane Netanyahu. Ikintu cya kabiri kigomba kumenya nuko umujinya w'abarabu watumye abitwa Houthis bo muri Yemen ako kanya gatuma kwica Nasrallah. Yego, bayiteza ibitero kuri Israel, barasa amabombe y'amamisire kuri Tel Aviv. Israel nayo umujinya irabasubiza kuko Israel ijya kurasa kuri abantu babanje kwirasaho nabo. Bageze batya nabo Israel kuri umujinya bari bafite barasaba Houthis, by'umwihariko barasa n'ahantu hakomeye barashe ku byambu by'aba Houthis bigenzurwa na ubwo Houthis byo muri Yemen ndetse n'ahari inganda z'amashanyarazi. Bivugwa ko kuri ibi byambu bigenzurwa n'aba Houthis bo muri Yemen ariho Iran inyuza intwaro zijya gufasha iyi mitwe twita ko nyine ari iy'abarabu. Ngo ndavuga Hamas, ngo ndavuga Hezbollah, ndavuga Houthis n'indi mitwe yose ishamikiye abo dukunda kwita ngo ni abagendera ku muhamakazi w'idini ya Kiisilamu. Yego, abo bose bafite guhunga na Iran. Abantu bose rero nibo Israel iri kurwana nabo. Ku rundi ruhande wabireba mu buryo bwagutse, Israel ikikiwe na Amerika n'Ubwongereza n'ibihugu byinshi by'Uburengerazuba bwisi. Hanyuma abantu bandi bo turi kuvuga Hezbollah, Hamas ndetse na Houthis bashyigikiwe na Iran. Icyo gihugu kigaragaza ko n'ubundi na guverinoma yabo ni guverinoma isilamike. Wabireba noneho mu buryo bw'ubutegetsi bw'isi muri iki gihe bwo usanga bari ku ruhande rumwe n'Uburusiya, Ubushinwa bwo ntabwo bujya kuza kwitononsa, Ubushinwa buba bucecetse ariko aho bubogamiye turahazi. Ariko icyo nakumenyesha cyo nuko ejo bundi bakimara kwica Hassan Nasrallah, minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Uburusiya witwa Sergei Lavrov yavuze ko iki gitero cya Isiraheli ari igitero kibi cyane, ari icyaha cyo kwibasira abanyepolitike batavuga rumwe n'ibyo Israel na bagenzi babo bemera. We yabyise ko ari igitero, ari ubwicanyi bushingiye kuri politiki, mu gihe ibindi bihugu byinshi byo ku isi, ubwo ndavuga Amerika ku rundi ruhande, bo rwose bakomye amashyi baravuga bati ni ibintu byiza kuba bishe Nasrallah, ati bigaragaza ko nyine ari ukwihorera kwa abantu babaye victime kubera we. Iyo bavuze abantu babaye victime kubera we, ubwo ni ibikorwa byose by'ubwiyahuzi, aho ibyo twita terorism.
muri kundi ruhande wabireba nshaka kugusobanura ko abarabu bafite ubumwe bari hamwe mugihe Israheli nayo iri kuhande rumwe na Amerika n'inshuti zayo. Ibyo ngibyo niko bimeze, ntabwo wajyakana n'ibintu bigaragarira buri wese cyangwa rikora gukurikira politiki mpuzamahanga. Okay, ndabyumva nta kibazo, ariko noneho haza ikindi kintu nshaka kwibaza gatoya. Tariki 31 ukwezi kwa 7 uyu mwaka nyine, witwa Ismail Haniye yarishwe, akaba yari umuyobozi wa Hamas. Mu minsi ishize habayeho n'ibindi by'ibihuha bivugwa ko yahaye Sinwar uriya wari wamusimbuye, nawe ashobora kuba yarishwe usibye ko nta evidence zihari ziraboneka, usibye ko yaburiwe irengero nyine kugeza ubu ngubu. Ibyo byaravuzwe. Haza none kuba uyu muyobozi wa Hezbollah Nasrallah nawe yarishwe, Hassan, kuba abo ku ruhande rw'umwanzi wa Isiraheli bakomeje kwicwa, abo ku ruhande rw'abarabu bakomeje kwicwamo abakuru, Isiraheli tukaba tutarabona umuyobozi ukomeye wishwe ku ruhande rwa Isiraheli yishwe n'abo barabu, ntibikomeza kugaragaza dominance cyangwa se dominance y'abarabu y'abanya Isiraheli. Sorry, urumva rurumvikana, uri kugiranya ibintu bibiri bitagereranywa. Iyo uza kumbwira ngo wenda nk'uriya mu perezida wa Irani nuretse kugwa mu manuka y'indege ya kajugujugu, iyo uza kumbwira ngo yishwe na Israel nari kubyumva, kuko Irani nicyo gihugu ubundi na Israel nicyo gihugu, naho Hamas na Hezbollah n'abahuti iyi ni imitwe, ntabwo ari igihugu, ni imitwe. Kuba bakwica mu muyobozi w'umutwe rero ntabwo agera ko bakwica umuyobozi w'igihugu. Ntabwo ari inkuru ikomeye, ntabwo ari ikibazo cyane. Ku rundi ruhande ibyo uvuga bishingira kuko ukubaca intege, kuko iyo wishe biciye umutwe iyo ufashe igiti ugaca imizi uba ucibuje kuwugiciye intege cyane kugira ngo cyongere gikure, biragorana. Ariko uhita uca intege n'abandi basirikare bari kuyica intege, ariko ni kubera ko urebye imitwe nagaye imitwe y'ubutaka kanya, aba bantu bari gupfa ni abantu bakuze bafite ingengabitekerezo yo kwanga Abanyayisiraheli ndetse n'inshuti zabo, ni ukuvuga ngo nabafi nabo bakomokaho, nabo bakuze bafite ideoloji, ni ukuvuga ngo rero kwica umuyobozi wa Hamas bituma ahubwo ba bandi batoya basigaye rero bagira umujinya mwinshi cyane kurusha ba bandi bari bariho. Ni ukuvuga ngo abantu bafite imyumvire icyo twita nyine imyumvire mu Kinyarwanda bita ngo abafite amahame akabindi ya Kiyisilamu, n'abantu bafite imyumvire baba barakuranye baba baronse mu mashereka ya banyina yo kwanga umunyayisiraheli inshuti ze, kubera iki? Kuko urebye amateka ya Israheli na Palestine ni ibintu byabaye mu myaka ya kera myinshi ishize, kuva muri za 40 gukomeza muri za 60 urwango rugenda rukomera hagati y'abasilamu ubwo n'abari muri rusange ndetse n'abari muri Israheli bo babita ngo ni abazayonisiti, zayonisiti siteti ya Israheli. Ugasanga rero iyo wishe umuyobozi nk'uyu bituma urwango rukura muri aba bantu ndetse n'abaturano urwango rukikuba nka gatanu. Ukuvuga ko nibyo wabaca intege mu bijyanye n'imiyoborere y'iyi mitwe, ariko mu bijyanye no gukunda iyo myumvire no gukunda aho bakomoka no gukunda ubwoko bwabo bitabyikuba kabiri, kuko bitavuga ati abantu bari kuturenganya bari kutwicira abantu, abantu bari kutugaba ibitero bari kutwicira abayobozi, ati reka natwe dukore iyo bwabaga ngira ngo ibi bintu binagaragara, kuko nyuma yo kwicira Hassan Nasrallah wahise wumva amadeklarasiyo bakoze arimo umujinya mwinshi, abaturage nawe ndeba amareportaje ibinyamakuru biri gukora yaba ari BBC yaba ari France 24 amavoxpop bari gukora muri Libani ndetse no muri Palestine, abaturage bafite umujinya mu gihe kundi ruhande muri Israel byahaye amahota menshi umugabo wita Netanyahu, ubundi Netanyahu bamumereye nabi bavuga bati wowe ntabwo uri umutegetsi ugomba no kwegura ko warananiwe kuzana aba hostage abantu bafashwe bugwate n'abahamasi, ati ugomba no kwegura. Ariko akimara kwica Nasrallah n'abaturage bamurwanyaga bamwe muri bo batangiye kumuha amanota bavuga bati ahubwo uyu muntu tutabona noneho azatugeza kure, ngira ngo nibyo ngibyo jean dosiye, naho kuvuga ngo
kwica abayobozi bakuru ngo barabaca intege yego mu buyobozi bwa bw'imitwe no kubaca intege ariko mu byaremye ideoloji ahubwo ngo ikora cyane y'urwango rwo kwanga abanyayisiraeli yego ni iyihe mpamvu ituma aba Hezbollah barwana koze y'intambara Barwana ntabwo ari ngombwa kuyisubiramo kuko urumva hari icyatumye habaho direct cause urabona icyatumye Isiraheli itera Hamas nuko Hamas yari yashize igihe gito igabye igitero ikica abantu bagera nko mu 2200 icyo gihe icyatumye icyo gihe Hamas itera nuko yari irashaka kugaruza bwa butaka ese ku gice cyari ban hari ubutaka Isiraheli ifite ishobora kuba yaratwaye mu buryo bumwe cyangwa se ubundi oya doko bimeze ibintu bikomoka cyo cya Palestine ndetse na Isiraheli Isiraheli niyo yatwaye ubutaka bwa Palestine urebye nyine mu mateka kuko Isiraheli nta butaka yagiraga ikindi ugomba kumenya abanya Hezbollah n'abanya Palestine urumva ibyo na Hamas bagiye bakora imitwe kugira ngo nyine birwaneho nyine bajujubye Isiraheli bitewe n'uko Isiraheli nyine yabarushaga igisirikare ikindi ugomba kumenya wenda icyatumye intambara yihari y'ibana uko nyine Hezbollah yarasaga kuri Isiraheli nyine yarabasubiza kuko nyine Hamas ejo bundi yagabye igitero ku itariki 7 z'ukwezi kwa 10 yego ntabwo twajya mu mateka biranumvikana impande ebyiri zihanganye hari ari abariye babandi birumvikana ndi kwibaza rero kugeza ubu ngubu akenshi na kenshi abantu bakunze kujya inyuma y'uruhande wenda rwa Isiraheli abandi bakajya ku rundi ruhande bitewe n'impamvu ariko se mu buryo bw'ukuri mu buryo bugaragarira amaso ku buryo bugaragara ubona umuntu yakaba yajya ku ruhe ruhande ari umuntu ushaka kugira ngo wenda aba yafasha cyangwa se yajya ku ruhande rwa rwose niyo yaba ari mu buryo bw'ubufana n'ibiki byose uko abantu abenshi bakurikira ibingi byose abari abafana abenshi bavuga ati reka turebe ko Hamas iribuze gukubita Israel iribuze gukubita abahutis cyangwa se aba Hezbollah donc mu buryo buri real cyangwa se reality ni byiza ko Hamas yatsinda iyi ntambara cyangwa se ni byiza ko abarabo batsinda intambara ubwo uratubwira ni na impact bishobora kugira mu bukungu bw'isi n'ibindi bigiye bitandukanye bishobora kwafectinga noneho babandi bafanaga uruhande rumwe cyangwa se urundi jaba nibura gufana buri muri sa afite aho iyo fanatism ituruka ariko nkatwe bari muri Afrika ntabwo twakwiye gufana ibi bintu cyo twifuza uko intambara yarangira nubwo imaze imyaka n'imyaka bikaba bigorana ko yarangira gutyo ariko nyine ikintu cyo nuko yaba barengana yaba atarengana sinajya guhagara ku ruhande rumwe cyangwa ku rundi ariko ikigaragara cyo ni uko urebye mu mateka yo kuva na kera ni uko Isiraheli igomba kucana Palestine bakajya bumvikana ni abaturanyi ni ibihugu bituranye ni ibihugu bifite abaturage bafitanye isano kuko bamwe bashingiwe ahandi abandi bashingirwa ahandi nubwo hari ibibazo bya politiki ariko urebye ni abaturanyi kandi ni abantu bamwe ikibatandukanya n'igitu hanyuma rero ibijyanye no gusozwa kw'intambara nyita ko agomba kuba ibiganiro kugira ngo intambara ihagarare izi mbunda ndetse n'ibi bisasu biremereye bituma abaturage bava mu byabo nabyo bikarangira ngira ngo nibyo twavuga ibi ni tubanya natugarwa mu biganiro byacu bitanda gushimira cyane Jean Dodier sawa urakoze cyane Placide Nyeshuti turi kumwe no mu yandi makuru aza gutaha ubwo abantu ntibaze kujya kure niba tutarakoze subscribe niba bikore kugira ngo tuzajye duhora tubana mu makuru ya PN4 Africa.